najyaga nshaka arabonira stade iwacu najyagayo habaye ikirori nkaba natoragura byo kurya nabayeho dufata ibivuzo by'ingurube tukabitogosa tukabirya nagiye mu basiramu kugira ngo mbone icyo kurya nagiye mu basiramu kugira ngo mbone amaramuko kuko bavugaga ngo igihe cy'igisibo batangaga ibyo kurya batangaga ibyo kunywa bakatanga amafaranga ndavuga nta hantu umuntu yahabonera amaronko cyangwa se amaramuko twageze mu gihe cy'amahugurwa gasanga umuyobozi mukuru w'abasiramu ari gukora ibintu bitari byiza ku bana b'abakobwa habayeho ikintu cyo kuvuga ngo afasha abana b'abakobwa akajya kubaza ngo ese uracyari isugi nanjye byambayeho ntabizi turanarwana ariko imbaraga z'abakobwa ziba nkeya birambabaza cyane numva abasiramu ndabanze kuko nari umwana mutoya cyane nari mfite imyaka 15 nari nkiri mutoya cyane hari n'uwashatse kumfata turarwana shingura tuwarete izi bicaramo ndayishingura amazi arameneka abantu barahurura abasekirite barahurura aho ngeze Imana ikansohora kuko ari nge najyaga n'inkwere na katurubo umuntu ucanye ku maso akavuga ati aha hantu harimo umuntu bagatitira nanjye nkatitira noneho kugezaho umuntu amfata aransohora ndarira ndavuga ntako semana ubizi isaha uwaguhuza n'Imana wumva wayikorera iki numva nayiheka haleluya numva nayiheka tuboneho kugusuhuza kandi tukwifuriza amahoro n'imigisha biva kuri Yesu Kristo weho mukunzi wa Isezerano TV aho uherereye hose uyu ni wa mwanya tugenda tukugeze ibiganiro bitandukanye by'iyobokamana muri biganiro kandi twiyambaza abakozi b'Imana batandukanye nkuko kandi nanone uri kugenda ubibona kuri kamera za Isezerano TV tuhafite umutumirwa reka mbabwire ngo ntasanzwe kubera yuko nibyazanye ntago bisanzwe uyu munsi reka rero tumusabe atangire atwibwira amazina aho akorera umurimo w'Imana n'inshingano afite mu murimo w'Imana kugira ngo tuze kuganira nawe mwamaze kumenya neza uwo turi kumwe uwari we Yesu nashimwe Yesu nahimbazwe cyane umeze neza meze neza ndashima Imana ndakureba nkabona umeze nk'umuntu utuzaniye ibintu bikomeye cyane ari byinshi Yesu yakoze Imana ishimwe watangira wibwira abakunzi ba Isezerano TV hanyuma tugakomeza n'ikiganiro cyacu nyirizina amazina ni Nyirimbabazi ALINE murabibona ndi umumama naturutse Batsinda nsengera muri Shalomo ndi umuvugabutumwa ndi n'umuririmbyi bindi Yesu aduhana umugisha Imana nawe guha umugisha mbere yuko twinjira mu kiganiro cyacu nyirizina nk'umuvugabutumwa ugiye kudusengera Mana data wa twese uri mu ijuru turagushimiye turaguhimbaje tugushimiye kubw'uyu mwanya uduhaye tugushimiye ko ari umwanya w'agaciro izina ryawe nirihabwa icyubahiro uyu mwanya turaguhamagaye uyu mwanya turakuraritse kugira ngo uzubane natwe muri gahunda zose zigiye gutambuka kugira ngo ziyoborwe nawe Jehova mu izina rya Yesu Kristo abantu bose badukurikiye mwami Imana yacu imbaraga zawe zibamanukire kandi mwuka wera w'Imana baganze Mana turakubwiye ngo ntaba ari twe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro mu izina ryawe Yesu Kristo amen urakoze Imana iguha umugisha amen turagira ngo dutangire ubundi utubwiye ko uturuka Ibatsinda niho kavukire yawe oya Batsinda niho nubatse niho nashakiye ariko ntago ariho kavukire yawe ni hehe kavukire yanjye ni mu majyaruguru mu karere ka Gicumbi umurenge n'uwa Byumba umudugudu ni Rugarama akagari ni Nyarutarama
suhuza abanyabyumba rero bapepere. Abanyabyumba ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Abantu bakurikira Isezerano TV bose ndababwiye ngo Yesu nashimwe. Amen. Amen. Uragira uti muri Kigali aho bita Batsinda niho ubarizwa, uri mu bantu baje muri Kigali Imana yavuze cyangwa yavuze ugeze muri Kigali? Batsinda nahageze mu nzira igoranye cyane, kuko Mbabazi cyasegera Mbabazi ni umukobwa avutse mu bana 7. Muri abo bana 7 rero twabayeho mu buzima bugiye butandukanye, ariko icyo dushimira Imana nuko Imana yo mu ijuru yaturinze. Hariho bakeya 2 baratambutse ariko abandi baracyari bazima. Uragira uti nakuriye mu buzima bwari bugoye. Ubwo buzima bwari bugoye rero nibwo tugira ngo usangize abakunzi bacu ba Isezerano TV. Ubuzima bugoye nakuriyemo muri abo bana 7 bari bahari, twabayeho dufite ababyeyi bose, ntago wenda navuga ngo barapfuye, bariho ariko bari ababyeyi batazi Kristo, bari ababyeyi batazi Imana. Dukura mu buzima bwo gushaka imibereho, dukura mu buzima bwa buri muntu wese kwishakishiriza. Ubwo rero twatangiye amashuri turiga, ariko tukiga dufite inzara yarandiye cyane, kugeza aho najyaga nshaka, arabonira stade iwacu, najyagayo habaye ikirori nkaba natoragura byo kurya. Nabayeho dufata ibivuzo by'ingurube tukabitogosa tukabirya. Twabayeho mu buzima butoroshye cyane, umuntu ashaka waba kugira ngo abone icyo kurya. Twarasuzuguwe, abantu badufasheho ijambo, ariko ubwo haza kubaho hafi y'iwacu hari uruganda rwitwa Pembe, haza kuba hari abasilamu benshi. Nagiye mu basilamu kugira ngo mbone icyo kurya, nagiye mu basilamu kugira ngo mbone amaramuko, kuko bavugaga ngo igihe cy'igisibo batangaga ibyo kurya, batangaga ibyo kunywa, bakatanga amafaranga. Ndavuga nta hantu umuntu yahabonera amaronko cyangwa se amaramuko. Amen. Amen. Noneho njyamo ntabikunze, njyamo ntabishaka, ariko njyamo kubera ubuzima. Bijyamo naho mpuriramo n'ubuzima bubi butanyoroheye, aho twageze mu gihe cy'amahugurwa, gasanga umuyobozi mukuru w'abasilamu ari gukora ibintu bitari byiza ku bana b'abakobwa. Ubwo buzima mbubamo, ubwo ndakiga, narangije primaire, ntago nagize amahirwe yo gukomeza segonderi, nese njya mu kazi ko mu rugo. Utaragenda ngo ugere mu kazi ko mu rugo, waruvuze ngo mwajyaga mufata ibivuzo by'ingurube mukabiteka mukabitogosa. Umuntu ashobora guhita yumva ni gute babayeho mu buzima bubi kandi boroye ingurube? Ni ukuvuga ngo iyo ngurube yari ya mukuru wanjye. Mukuru wanjye, urumva imfura yo mu rugo yarakuze, akora ubuyede, akajya amafaranga akajya yabikageraho agura itungo. Iryo tungo rero urumva bagendaga kugura ibyo bivuzo, yabizana, ubwo nyine buri muntu agafata ibyo agateka akarya. Uragira uti rero ntabwo nagiye mu basilamu kubera ko mbikunze, nagiyemo kubera gushaka amaronko. Hari ahantu wari ugeze uti igihe twagiye mu mahugurwa y'abayisilamu, umukuru w'abayisilamu yakoraga ibintu bitari byiza ku bakobwa. Ni ibiki yakoraga? Wenda ibintu yakoraga bitari byiza, habayeho ikintu ntigeze nkunda, ikintu ntigeze mbona wenda mu barokore, nubwo naho nahuriyemo n'ibikomere byose ndabigeraho, ariko habayeho ikintu cyo kuvuga ngo afasha abana b'abakobwa, akajya kubaza ngo ese uracyari isugi,
ese uracyameze gutya bibaho nyine twebwe tukumva ko wenda ari ikindi ariko we yari afite ibindi agambiriye kuba yakorera abo bana b'abakobwa. Hanyuma ibyo yaragambiriye gukorera abana b'abakobwa yarabibakoreraga cyangwa yarababajije gusa birarangira? Yarabibakoreraga uko nanjye byambayeho ntabizi turanarwana ariko imbaraga z'abakobwa ziba nkeya birambabaza cyane numva abasilamu ndabanze kugeza aho nabivuyemo numva nta rindi dini nta handi hantu nabarizwa kuko nari umwana mutoya cyane nari mfite imyaka 15 nari nkiri mutoya cyane. Ubwo abadukurikiye byumvikane ko yababazaga ko mu ISUGI kugira ngo amenye uwafata cyangwa se waza gukoresha imibonano mpuzabitsina nawe waje kugerwaho rero kandi utabitekerezaga wagiye mu idini uzi ko ugiye gushaka ibiryo ariko ugeze muhuriramo no gufatwa ku ngufu cyane cyane. Bivuze ngo abakobwa benshi bahura n'ibizazane kubera ubuzima bisanzemo kubera ubuzima bakuriyemo cyangwa se ahantu bavukiye ugasanga icyo gikomere aragifite icyo gikomere arakigendana kuko yigeze no kunjyana iwabo ngeze y'imperizirani njya ndamubeshya kugira ngo mpave uwo shehe kugira ngo mpave bwari ubuzima butari bwiza kuko burya gukurira ahantu hatari heza bituma ubaho mu buzima butari bwiza. Ubu ni ukuvuga ngo wafashwe ku ngufu na shehe cyane. Umbabarire kuba nsetse ni uko birababaje ariko kuba umuntu wagatanze urugero umukuru w'abandi umukuru wo gutanga urugero akaba ari wica urugero yagatanze nicyo gitumye nsetse shehe wafashe ku ngufu. Bibaye ngombwa rero ko ujya mu kazi ko mu rugo niho twari tugeze niho rugiye kutubwira. Byabaye ngombwa ko njya mu kazi ko mu rugo akazi ko mu rugo ndagenda ntago nari mbizi ndakora bibuzima busanzwe wenda n'impamvu nahereye kuba ubuhamya ni mu buryo bwo kugira ngo wenda mvugire abana runaka bari mu kazi ko mu rugo kuko ngewe Imana yabaye ihankuye. Imana ishimwe. Ndanayishimira cyane. Bivuze ngo babaho mu buzima butari bwiza. Nari nzi ngo nagiye ntabwo nari nzi gusenga ariko hari ijambo navuze ndavuga ngo Mana nkeneye umuntu uzambera mama. Umuntu tuzabana akambera mama akabaho mama atari ariko ntago ariko byangendeye. Nagezeyo musi wa mbere abakwitama abagufata neza abagukurikirana nyine ariko uko iminsi igenda ishira niko agenda aguhinduka abona ko utari umwana akwambura ubumuntu akwambura agaciro byukora ntibigire ireme ntibihabwe wenda ntibihabwa agaciro kuko aho hantu narahageze narakoraga bishoboka byose narakoraga pe ugasanga abyukije saa 6 z'ijoro nta kazi gahari saa 6 z'ijoro nkabyuka nkakoropa hanze nkazenguruka urubaraza kuko babaga bakiryamye nkoza amasafiriya nkayarangiza nayarangiza akabati jya guharura haruguru y'urugo byo nkabikora kuko burya nimba hari abantu bagerageza kwitwararika n'abakozi bo mu rugo bagerageza kwitwararika bishoboka byose ariko bahura n'imbogamizi nyinshi zigiye zitandukanye kuko naranamesaga imyenda akayisubiza mu mazi ngeraho nkomereka ibiganza birabora ndwara imyate nta nkweto nagiraga hari ahantu kure ntago nubwo hari hafi y'iwacu ntago nta na telefone nta nimero y'iwacu narinzi ngo nahamagara ariko nkaba nzi neza ko isaha n'isaha Imana izahankura nubwo ntasengaga ariko nabaga numva muri ngewe mfite kwizera yuko nzahava
yankoreraga ibintu bibi kugeza aho umuturanyi yavuze ati reka nkujyane mse nkaho mbe nguhungije, arangije aranjyana, anjyanye uwo nawe anjyanye ntiyanjyana ahantu hazima, yari umuganga, akajya nta mu nzu abantu bakantera. Hari umukecuru wajyaga aza akankurikirana, kanzanira ibiryo, akaza akanganiriza, kambwira ngo ubu buzima buzarangira, naho mbona ko ntahashobora, bisaba ko nsubira hahandi. Subira hahandi, naho nsubiyeyo nsanga noneho yafunguye resitora saa 10 z'ijoro, nabaga ncunze ingorofani ndimo ngenda mu muhanda. Nkacunga ingorofani, namara gucunga iyo ngorofani nahagera nkoza, nkateka ubugari, nkatekera nyine abaza kurya, baho mw'ubwo buzima bugoranye cyane. Uba muri ubwo buzima bugoranye cyane, kandi birumvikana ko bwari bugoranye kuko cyambere wari ukiri umwana ari gukoreshwa imirimo y'ingufu, imirimo navuga ngo ni nk'iy'Abisiraheli bakoreshwaga bari mu Egiputa. Hanyuma urakuze, umaje kuba inkumi, wake Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, bigenze gute rero? Narakuze, ubwo narahavuye, maze kuhava njye Gisenyi naho mpamara iminsi mike, naho ndahava, ndaza mba mu mujyi wa Kigali. Mu mujyi wa Kigali ndahaba, ariko ubwo nari maze guca akenge, naho nahabaye amezi agera mu 9, nabwo nkora akazi ko mu rugo. Ndangije kakazi ko mu rugo, ndavuga ngo ndagasezereye, ninjye wifatiye umwanzuro. Gusa aho ntago nafashwe nabi nkuko nafatwaga nabi. Ndavuga ngo ndagasezereye, njya mu rugo. Ngeze mu rugo ndahabaye biranga, nza kubana na mukuru wanjye. Mukuru wanjye turabana nawe, turatandukana. Noneho sasa mbanza kujya mu ngeso mbi, nanyweye inzoga, narasinze, nararwanye, nakoze urugomo. Ariko mwizo nzira zose nacagamo, najyaga ngendererwa n'umwuka w'Imana. Najyaga ngendererwa n'Imana, ikanyereka amayerekwa, ikanyereka ubuzima bwanjye, ikanyereka nimba ndi bugende nkanywa nkasinda, nkaba nabibonye, niba turi buhure nkaba nabibonye, ngo buzima nkabubamo gutyo. Ngeze aho mukuru wanjye akajya atangira kunyigisha, atera haleluya, bigenze gutya. Tutaragera muri tera haleluya, wahise uvuga ko wakoze urugomo ukananywa n'inzoga. Abantu badukurikiye, ndagira ngo ubibutse ahantu wazinywereye, niba hari n'uwo wakubise, uze kuvuga uti ndabyibuka naragukubise, nakubona avuga ati ahereza Imana icyoro, avuga ati nshimye Imana yahaye ari nagakiza. Ego nanyweye inzoga, arabona kakaba mu Gakinjiro ka Gisozi, nakozemo ahantu bita muri Detruze, karasenyutse ako kabari. Nakozemo, hari n'uwashatse kumfata, turarwana, nshingura tuwarete izi bicaramo, ndayishingura, amazi arameneka, abantu barahurura, abasekirite barahurura. Ndavuga nti ngewe nanamwica, mvuga nyine amagambo y'ubusinzi, y'ubusazi, ariko barabihosha, ndivumbura, ndagenda. Hariya Igahanga naho narahakoze, ndasinda, kubita umugabo, twararwanye, ndamukubita, ndangije nsimbuka igipangu, inkeragutabara zirampiga, nkegama ahantu gutya, inkeragutabara zikancaho. Barenga nkavuga ni mwebwe mushinzwe uwe mutekano murimo muncaho, mutarimo mundeba. Barangiza bahindukira nkiruka, nkongera nkavuga n'ubundi mwebwe ubwo bandenzeho nanone, kandi ubwo bari gusakuza, kuko icyo gihe bamfata bari kunkorera bibi, bari no kunkubita.
nkavuga ni bundi mwebwe nuwe mutekano mutabona mutarimo mundeba. Ubwo iryo joro ndabacika, maze kubacika ndagaruka i Kigali kwa mukuru wanjye. Uwo muntu ashaka azana polisi azizanye, mpita njya kwa musaza wanjye. Musaza wanjye ntabyo yarazi. Polisi ije kwa mukuru wanjye ati umukobwa winjiye aha turamushaka. Barangije aravuga ati nta mukobwa winjiye aha ati turamushaka. Aravuga ati ntawe atashaka kuba agiye kwa musaza wanjye. Musaza wanjye ati reka atahubwo muramuma. Ari hehe ko ubwo mwebwe mugomba kumuma. Nuko biba birangiye cyangwa ati rero kanguha amafaranga 10,000 ujye wanyu uburiyo. Ikintu nakoze niki nahise nsubira hahandi kuri tere. Nanyije gusubirayo ndagenda mbanzanywa byeri na kaburushete ndazirya, noneho ngenda nujuje ndabanishaka ibikoresho byanjye byasigaye. Ati turagufunga. Ati hoya, ati mwaramohoteye, atahubwo mumpe ibyanjye ngire gute ntahe. Barareba baravuga ati uyu mwana w'umukobwa aradukoraho. Nuko bampereza ibyanjye baranyandikisha ndandika ndataha. Ndi kumva ubwo buzima. Ejo bundi nabonye umugore wari wasinze. Uwo mugore wari wasinze yari yasinze yazengereje abantu n'icupa rya byeri, ari kuvuga ati nge ndaribo kubita mu mutwe. Nanjye ndi kureba Aline rero yasinze aravuga ati ndabamara. Nari nafasha hari ibirahure aho hantu, byari ibirahure gusa, mfata amabuye ibirahure byose narabanje ndabimena. Noneho n'uwanyegeraga nkamukubita amabuye, nta n'umuntu wari ukinyegera. Bivuze ngo rero Yesu akura kure. Imana ikura kure. Twagiye none ugeze kwa mukuru wawe atangiye kuguteresha haleluya. Wumvaga haleluya ari ibiki ari kuvuga nk'umuntu wamenyereye icupa? Ubwo byo byabaye urwo rugamba rurangiye nibwo nahise mfata umwanzuro ndavuga ni ngewe noneho ngiye gukizwa. Mukuru wanjye atangiye kumyigisha haleluya, atangira kumbwira nyine uko najya mvuga, nkazitera bikananira kugeza aho natangiye kujya njya mu byumba nkagenda nkasenga. Birangiye numva bitangiye kugenda binyinjiramo, ndabatizwa. Maze kubatizwa njya muri korari, maze kujya muri korari Imana ikomeza igenda impa imbaraga, nkaririmba bikanga ariko nkakomeza nkahatiriza. Aho ngeza turi kudukuramo amavuta, aho ngeza turi kudukuramo imbaraga, nkegera ku ruhande basirimba bikancanga. Aho ngeze Imana ikansohora, kuko ari njye najyaga ninywere na katurubo. Umuntu ucanye ku maso akavuga ati aha hantu harimo umuntu, bagatitira nanjye nkatitira. Noneho kugezaho umuntu amfata aransohora ndarira ndavuga ntako semana, abantu baje gukizwa urabasohora cyangwa ubukeneye abantu baza nyine bakavuga ati ndaje ukabahindura, ntabwo basohora. Mbona araza aranganiriza, arawaranyigisha, nawe numva atangiye kuncisha ku ruhande. Ndavuga nti hoya ngomba gukurikira Imana njyenyine. Niko natangiye urugendo rwo gusenga. Rero niba hari abantu bari kumfasha nawe urimo uramfashije, uti nge najyaga gusenga namenyemo ka turubo, bakuzura umwuka wera batitira nanjye nkatitira. Unase watitiraga kugira ngo bajijishe? Watitiraga kuko nawe wumvaga wuzuye umwuka wera? Watitiraga ubwo njyewe ntabwo nzi ubundi ukuntu byabaga bigenze. Nabonaga nyine batitiye nkavuga ni nanjye buriya niko bafata nyine, ubundi ni system. Nanjye nkagira gutya kandi buriya bati igisambo kirimo hano, ariko ntago bakumenya. Nanjye nkabandi ndebe ko bamenya, ariko Imana irareba. Kandi umvaga koko batari bashe gutinyuka umuntu wuzuye umwuka wera ngo bavuga yuko ari we munywi w'inzoga kandi ari gutitira. Ntago umuntu nyine uri mu mubiri ntago yapfa kubimenya, cyetse umuntu uri mu mwuka. Aha,
uragira uti nanjye rero imbaraga y'Imana itangira kunzamo, ntangira kumva biri kwemera, ndabatizwa. Nyuma yo kubatizwa rero byaje kukugendekera bite? Warakomeje uba wa wundi bajijisha, waje kuzura umwuka wera, wahindutse uwuhe? Wahindutse icyarimwe gishya mu buhe buryo? Rero ubwo byamaze kunzamo nyine ndabatizwa, maze kubatizwa numva nyine kagacupa ntago kabura. Burya umuntu aba yaranyweye nyinshi, iyo kabuze urahangayika. Niyo mpamvu umuntu unywa inzoga kugira ngo azazireke haba habayeho imbaraga z'Imana zikomeye cyane, kuko narabatijwe ku mugoroba umunambwe ati ngwino nkugurira agafanta, ndayinywa ko navuga nti nimumpe na Kanoresi, soreza kuri Kanoresi n'abantu nzihana ejo nta kundi. Ubwo umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri ndihangana, umunsi wa gatatu ndihangana, umunsi wa kane numva biraje. Ikintu cyanshoboje nuko nahoraga imbere y'Imana. Nageze aho nihata Imana, menya kwiyiriza ubusa, menya kujya ahantu abantu b'Imana bari, numva neza binshizemo, ntangira gusenga. Pasiteri akajya anganiriza, pasiteri akomeza kunyegera. Igihe kimwe hari habaye amateraniro yo kuwa gatandatu, avuga atari nagiye kutugezaho ijambo ry'Imana. Imana arambwira ati uzavugira, uzakora ibi. Numva muri njyewe ndatitiye. Nari maze igihe numva kuri radiyo Umucyo abakozi b'Imana bavuga, ariko naraborotse ijambo. Umupasiteri yavuze ngo hari imbaraga zo kwandikisha urutoki, aho Yesu bari bamushyiriye uriya mugore wari wasambanye, ngo arangije yandikisha urutoki, ngo bagenda basubira inyuma uruhongohongo. Aho ngaho rero mpageze nanjye ndahabwiriza, baravuga ati kabisa uri umukozi w'Imana. Aho ngaho rero nanjye niho nahise ngirira icyizere, nanjye ntangira kwiyumvamo ko Imana iri kumwe nanjye. Rero ukomeje kugenda usitaza kuba warazinyweye kugeza ubwo nabatijwe ukanywa Kanoresi, uri kumva mugani wari warazinyweye. Nk'iyo wabaga wanyweye nkeya, wanywaga nk'izinganiye? Ubundi cyangwa wabaga wanyweye nyinshi, wanywaga nk'izinganiye? Jewe nanyweye inzoga zigeze ku rwego nanywagaho konyage. Iyi nzoga bita konyage. Iyo bundi yarampumishaga amaso nkahuma nkagenda nsinziriye. Urumva rero ntago nabara ngo nanyweye uru rugero runuru nagejeje aha. Yavuga utarege twigeze kwicara turi nk'abantu nka babiri, tunywa nk'ikaziye cyangwa tunywa abiri. Kaziye ntago nayinyweye. Bone nanyweye inzoga nkiri umwana muto, nari mutoya cyane, nta nubwo nayinyweye igihe. Dore ko nahari ibyumba hajyaga haba kakandi kavaga hahandi hakurya, na kiriya kigage cyaho nacyo kibigiramo uruhare. Nacyo kibigiramo uruhare, ugasanga umuntu ni umwana, ibivuza arya n'iby'inzoga. Igikoma nywa ni ikigage, iki ni kanyanga. Yo yabereho abantu baranywaga bisanzwe nubwo bitari byemewe, ariko umukecuru yagendaga akakazana mu ngutiya akavuga ati mwana watakira somaho, ukagasoma. Ubwo rero igihe numva nanyweye inzoga nyinshi, ntago nakubwira ngo nanyweye uru rugero runuru. Ubwo rero nyuma yaho ubwirije niba warubwirije mu giterane, niba ari mu rusengero simbizi, ufatiyeho rero wabaye umukozi w'Imana. Ese tutaragera aho ngo wabaye umukozi w'Imana, ni ryari wabatijwe mu mwuka wera? Uwo munsi ubatizwa mu mwuka wera ni izihe mpinduka wabonye? Batizwa mu mwuka wera, icya mbere nahise numva ko ndi umuntu udasanzwe. Haleluya.
kuko nahise numva muri njyewe mpindutse nanakwireba ku isura mbona mfite amaso y'umukara tsiriri maso manini ku buryo narari kureba gukikanga ariko mpita numva muri njyewe ngize impuhwe muri njyewe ngize urukundo muri njyewe numva ndahumetse cyane ubwo nari mfite umwuka wo kurya inyama cyane kuko icyo gihe nkimara kubatizwa nibwo numvishije ijwi ry'Imana rirampamagara rirambwira ngo mbabazi gabanya kurya inyama cyane batazazikorogeramo numva nabyo bibaye biva muri njyewe zahise zimvamo cyane kuko ni nkaho ariho satani yari yarantegeye kuko nashakaga inyama nkumva muri njye umuhogo ubaye munini cyane nkumva ngize nk'ikibazo mu mubiri ikimenyetso cya mbere ni uko ukizura umwuka wera wahise wumva uhindutse mushya ukumva uhindutse umuntu udasanzwe. Ikindi cya kabiri kuzura umwuka wera byagufashije iki? Kuzura umwuka wera byamfashije guhinduka byamfashije guhinduka mu myitwarire byamfashije guhinduka mu mivugire no mu mikorere yanjye nahise ntangira gupanga ubundi buzima butari ubuzima bwo kubaho meze nkaho nta adresse meze nkaho ntarinye nahise numva ko ndi umuntu ugomba kwicara nkatuza nkategereza Imana. Waje muri icyo gihe wakijijwe wari wagashatse umugabo wamushatse warakijijwe? Nashatse umugabo maze gukizwa naho byabaye inzira ndende nabizi umuntu akijijwe izo nzira ndende zo gushaka umugabo zazitubwira ubutaha ahubwo tugaruke kuri ubu ngubu umuntu uri kureba Mbabazi Aline uri muntu ki mu nzira y'agakiza? Mbabazi Aline mu nzira y'agakiza ndi umubyeyi cyambere ukomeye uvuga Imana ushima Imana imirimo yagiye ikora ni myinshi cyane maze gushaka kuko icyambere Imana yankoreye ubukwe ntabwo nashatse ntabwo nakijijwe Imana narashatse ahubwo nkimara gukizwa Imana yankoreye ubukwe umugabo maze kumpa umugabo ikomeza no kunkomeza muri aka gakiza. Wakomeje kuvuga imirimo wabayemo y'umwijima utarakizwa ndebye uyu munsi w'Imbabazi Aline utakiri umusinzi utagikora urugomo mpita numva nafatanya na wa muririmbyi yavuze ngo nibutse iminsi ya kera Mana we waraturengeye ariko Mana we waraturengeye ayiwe ngo ariko Mana we waraturengeye ariko Mana we waraturengeye twari tuzi ko tutazashaka Mana we uduha gushaka ariko Mana we waraturengeye ayiwe ibyaha twakoze byari byinshi cyane ariko Mana we waraturengeye ayiwe ngo ariko Mana we waraturengeye haleluya ariko Mana we waraturengeye ayiwe ngo ariko Mana we waraturengeye ariko Mana we waraturengeye ayiwe Mana haleluya Mana nishimwe Mana ishimwe ubu iyo ubyibutse ukibuka ukuntu wari umusinzi ukibuka ukubita abagabo ukibuka inkeragutabara ziri kukwirukankana ukibuka uri gukora akazi ko mu rugo na kwa kundi bagufataga ukibuka uri gutogosa ibivuzo byo mu ngurube mbabarira umbwire ubyumva ute Imana uyitekereza ute? Imana njye nyifata nk'Imana y'inyembaraga. Haleluya. Nyifata nk'Imana y'ububasha ndetse n'ubutware yayindi kura umuntu ikuzimu yayindi kura umuntu mu bubata bwa Satani yayindi kura umuntu kwambara mini. Haleluya. Haleluya.
agenda yambaye ubusa mu muhanda yasinze afite icupa mu nzira kandi akumva ni agezweho aho hantu Imana ikahagukura ayo aba ari amaboko y'Imana akomeye izo aba ari imbaraga z'Imana zidasanzwe hahandi umubyeyi atavuga ngo hagarara ngo uhagarare hahandi umuvandimwe wawe atakubwira ngo rekeraho muri umuna wanjye y'umuririmbyi ni wavuze ngo dusubije amaso yacu inyuma Haleluya ngo twibutse ibyo wadukoreye Mana we wasubiza amaso inyuma cyangwa se nsubije amaso yanjye inyuma kibuka ko hari impanuka Imana yandindaga muri ayo majoro kibuka ko hari gereza Imana yandinze kibuka ko Imana yandinze gupfa nkenyutse byo bintu nabyibuka bona ko Imana ariyo kwizerwa Imana rero yakoze imirimo n'ibitangaza idasanzwe aka kanya navuga ngo Imana niyo kwizerwa kandi Imana niyo kwiringirwa turi mu gusubiza amaso yacu inyuma dusubije amaso inyuma Haleluya dusubije amaso inyuma Imana yakoze iyi Mana ni ya yindi ngewe mvuga nkumva nayitsindagiramo abantu bakayumva ariko reka mvuga aka kantu dusubije amaso inyuma twambara umwenda tukamara ukwezi tutarawumeza aho Imana ishimwe cyane nimukansubije amaso yanjye inyuma jewe naguze ipantaro hariya mu isoko ibyumba nagiye nyambara kugera kuri sitade vuga ndi Imana umpaye ipantaro yo kujyana muri siporo ndagushima rero iyo myenda iyo pantaro nari nayiguze muri dodo nacuruzaga umufungo wa 5 subije amaso inyuma genda hingiye amafaranga 250 dusubije amaso yacu inyuma nahingiye 250 ayo ngayo nayo bakagenda banyishyura senkani ntabwo bigeze bayampera rimwe iyo bayampera rimwe nari no kuyahahamo kuko ibirayi byari bihendutse Haleluya subije amaso inyuma najyaga nsubira ahantu bahinze nkajya gushakamo ibyo kurya ibijumba n'ibirayi ugiye kushaka ngiye gushakamo nkavuga nti wite uyu munsi byibuze rye ariko Yesu we waraturengeye Imana yaraturengeye ugasubiza amaso inyuma yagiye gutoragura mu kandi byo kurya nagiye gutoragura hari ibibuto bitamo sopatsi umuntu akajya kubishaka ngo abirye kajya mu bukwe kugira ngo mu Kigali iminsi yica Imana iraryoshye ubizi isaha uwaguhuza n'Imana wumva wayikorera iki numva nayiheka Haleluya numva nayiheka byibuze nkanayitemberana muri uyu mujyi wa Kigali Imana ishimwe kavuga nk'Uwiteka basirye iki kinyenga kuri mbabazi ngavuga ngo kirye kavuga ngo mpetse Imana nanjye Imana yarampetse je kimwe nagiye i Bugande duca mu gishanga tugenda duheramo ninjiye i Bugande nambaye urukweto rumwe imirimo y'Imana Bugande bashaka kujya kuducuruza muri Kenya mu polisi Imana imukoreramo ravuga ngo uri umwana w'ibyumba ntabwo ugomba kujya muri Kenya ahubwo fata inzira usubira iwanyu yo ni imirimo y'Imana izo ni imbaraga Imana yagiye igira gute yagiye ikoresha hanjye ntabwo haba hakibukwa ariko Imana yarandinze Imana ishimwe tugenda dusatira umusozo ni iki wabwira abantu bataramenya Imana urakibabwira nurangiza utange na nimero ya telefone kuko hari abantu babonye imbabazi ALINE bakavuga ati uyu mumama twifuje gusengana nawe uyu mumama twifuje ko yatugira inama uyu mumama twifuje kumva ubuhamya bwe turebana nawe imbona nkubone bakaba bari bugukenere uraza gutanga nimero yawe ya telefone icyambere ugiye kubwira abantu bataramenya Imana ikintu bahombye nurangiza utange nimero ya telefone dusoze murakoze abantu bataramenya Imana ubundi bahishwe byinshi kandi ibyo bintu
nibaramuka bamenya Imana bose bazaramburira Imana amaboko. Kuko uyu muririmbyi yaravuze ngo Dawidi yibutse iminsi ya kera ngo aramburira Imana amaboko. Haleluya. Ngo aravuga ngo Mana we, aho wankuye mu ishyamba ukangira umwana, ukangira umugore, ukangira umugabo, ukampa akazi, Mana ngo wakire ishimwe. Rero nanjye umuntu utaramenya Imana namubwira ngo karibu kwa Yesu. Haleluya. Kwa Yesu ntabwo ari ibitambo, nta bitambo umuntu atamba, kuko nanjye yamfashe ntacyo nshiye, nta mafaranga natanze. Umuntu ugeze kwa Yesu icyambere abona umunezero. Umuntu utarahagera nahagera ikintu azabona cyambere ni umunezero. Ikindi cya kabiri ni ubwiza budasanzwe. Aka kanya ndi mwiza. Haleluya. Kubera Yesu. Amina. Aka kanya jewe ibi birubona mfite ntabyo nari mfite, ni ukubera Yesu. Ariko aya mahoro Yesu atanga, nubwo ibi bivuzo wabirya nakubwiye cyangwa se nababwiye, wabyibuha. Kuko ahangaha Yesu amanuriramo vitamine. Ni ukuri wagenda wavuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro, kubw'imbabazi ze nyinshi ndamahoro, nubwo nabandiho, nubwo napfa nzi ko nkundwa n'umwami Yesu, ubwo Yesu ankunda ndamahoro. Amen. Rero Yesu aradukunda kandi Yesu aradushaka, aracyateza amaboko, aracyateza ibiganza. Wa musore unkurikiye, wa mubyeyi unkurikiye, wa mugabo unkurikiye, buri muntu wese ukurikiye Isezerano TV, aleluya, yumve ko kwa Yesu hakira amahirwe yo kwinjirayo kandi hakira amahirwe yo kugerayo. Imana yo mu ijuru ibagirire. Twasoza utanga nimero ya telefone. Nimero ya telefone wamboneraho ni 078 35 75 860. Ni nayo iri kuri WhatsApp? Ni nayo iri kuri WhatsApp. Ongera isubire muri 078 35 75 860. Aline, wakoze kuba wemeye kuganira natwe. Imana y'amahoro guha umugisha. Namwe Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Kandi twizere ko nitugukenera n'ubutaha uzagaruka. Murakoze cyane. Namwe bakunzi ba Isezerano TV, tubashimiye ko mukomeje gukurikirana ibiganiro byacu 5 kuri 5. Ni byiza ko iyo uramutse iki kiganiro kigushimishije wagisangiza abandi, kandi waba ari bwo bwa mbere urebye ibiganiro byacu ugakora subscribe. Reka rero dusoze tubifuriza amahoro n'imigisha biva ku Mana Data twese, tuvuga ngo Imana ibahire mu byo muri gukora ibyo ari byo byose. Shalom shalom.